Nize photographing mu minsi yashize. Maze kwiga photographing, ndayifata, ndayimenya, mbona n'ikiraka mu bukwe. Murabizi, abafotogarafe basanzwe, iyo agiye gufotora afunga ijisho agafotora bisanzwe, yamara gufotora agafungura ijisho, akaba atambuka mu bantu babwira ati: "Mwegerane, mwegerane." Njyewe rero nabonye ikiraka cyo mu bukwe, ndavuga nireka nk'uducupa dutanu kugira ngo ngire ka confidence. Noneho nangiye gufotora, nanjye nabikoraga nk'ibisanzwe, ngafunga ijisho, ariko kubera agacupa gakomeza nkarifunga, nkakata mu bantu babwira nti: "Mwegerane, mwegerane, mwegerane mbafotore." Ahantu naboneye ko inzoga ni mbi noneho neza neza, ejo bundi umumotari yarantwaye, anyweye ku Gishushu anjyana mu Gatsata, nawe yashyizemo agacupa, twumvikana 200, ariko ntabwo nari mbizi ko yasinze. Tugeze mu Gatsata, anyweyemo amafaranga, ngiye kumwishyura, ahita anangamereza 500 ngo ngarurira ndihuta.